Duti mvura di rumuri ndabasuhuje ni muhana imana muri kumwe nanjye siretse nitse bahire nyine usanzwe wategurirwa no nyine kuri radio twa turi muri studio numero 2 ya hano mu Bubiligi uyu munsi twa turi ku cyumweru tariki ya 21 ukwezi kugushyingo umwaka 2021 kubisanzwe mizi rero iyi radio ni radio ya Société Civile Nyarwanda kandi yo tuvuze Société Civile Nyarwanda tuba tuvuga umuryango ugamije kuvugira abanyarwanda cyane cyane ugamije kuzamura ibibazo abanyarwanda bahura nabyo mu buzima bwabo bwa buri munsi mu rwego rero twebwe tugerageza guha ijambo abantu bose bafite icyo bagira ngo babwire abantu bafite icyo bagira ngo basangize abasangize nabumva radio rumuri basangira nabumva radio rumuri babasangize wenda sibazo bahura nabyo akabaro bahuye nako akarengane bahuye nako byose biba biri mu murongo wa radio rumuri nyine kubera ko radio rumuri ari ijwi rya Société Civile Nyarwanda ni umurongo rwo munsi twa dufite umutumirwa uri mu Rwanda ngira ngo ninjize munsi tuzatangire tuganire niko muraho muranyumva neza muraho murakomeye ni muhorana imana Yego muraho muraho Celestin muhora ni imana. Nitwa Ingabire Letitia. Yego. Ndi umunyarwanda ndi Kigali. Nkaba naracitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Yego. Jenoside njye yabaye nari umwana mfite imyaka 10. Ni ukuvuga ngo nari ngeze mu mwaka wa 4 w'amashuri abanza nkaba naravukiye aho bita mu karere ka Nyarugenge ariko icyo gihe hari Kigali ngari yego mama umbyara yitwa Nibakareke Marta Bazizone yego hanyuma akaba rero yarambyariye iwabo mu rugo ubwo navutse ndi umwana wo kwa Sebahutu muraza abadukurikiye baraza kunyihanganira ari ibintu biba bigoye gusobanura yego baze kugerageza kunyumva Sebahutu rero niwe sogokuru wanjye ariko ni nawe papa wanjye kuko niho narerewe ni naho nakuriye papa wawe ntabwo wigeze umenya uwo ari we cyangwa se ntacyo ubiziho bimeze gute ntabwo wigeze ubaza mama ngo umenye papa wawe w'ukuri uwo ari we papa wanjye namubonye nk'inshuro ebyiri ngera ngo nifite nk'imyaka 7 ariko sinigeze menya ngo yitwa nde yaba atuye he yaba abarizwa he ntabwo nigeze mbasha kubimenya kuko yabaga i Kigali ntabwo yari atuye icyo gihe yabaga i Kigali ubwo rero mbariho nimba atakiriho ntabwo mbizi n'amazina sinyaduse none se impamvu washatse kugira ngo uganire na radio rumuri wigezeho ikibazo cyawe ni iyihe ikibazo cyawe cy'ingenzi ufite ni ikihe ngira kugira ngo tuganireho uyu munsi mfite ibibazo byinshi bijyanye n'amateka bijyanye n'ubuzima ibijyanye n'imibereho nk'ubu noneho tuvugana maze igihe kigiye kugera nk'imyaka 2 mfite imvune naravunitse ndarwaye ubuyobozi ntacyo bwabashije kumfasha nta nubwo mbona buri no mu murongo kumfasha kugeza ubu nta hantu mfite ho kuba ubwo urumva ko n'imibereho muri rusange ntayo mfite nta mibereho mfite reka rero tubihere ku murongo batangiye utubwira ko uri umucika cumi umaze mfite yakorewe abatutsi ese kuvuga ko mu by'ukuri abantu uzi nawe mu muryango wa mama gusa abo mu muryango wa papa ntabwo bazi kuko watubwiye ko na papa nawe utamuzi yego none se mu muryango wa mama ko kumva nyine uvuga ko umucika cumi abo mu muryango wa mama baba baritabye imana nyine bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi ni nk'abande ni benshi hari abo tuvukana hari mama umbyara hari abavukana na mama
harimo nyogokuru ubyara mama wanjye sogokuru we n'ubundi yari yarapfuye mbere y'uko jenoside iba arumbawe ntiyarakiriho inshuti za hafi imiryango bapfuye bose muri icyo gihe na mama tamu ni ukuvuga ngo ni umuryango mugari no kwihangana rwose ubuse muri kino gihe musigaye nka muri nkabangahe ni wowe wenyine cyangwa hari nk'abavandimwe cyangwa se abantu b'umuryango bawakiriho mwenda mwifatanyije mwaka baro kanyu bo njyewe ku giti cyanjye ndi njyenyine urumva ni njye wasigaye njyenyine ko mama yari yaratubyaye turi abana batatu yari atwite n'inda ya kane hanyuma ubwo urumva yarapfuye apfana nayo nabo bana bandi barapfa cyokora iwabo wa mama hari muri umunama umwe wasigaye nakwita ko yari bucura iwabo maze gusigara rero ariko nta kintu yabashije kumarira mu buzima nta na kimwe nta n'icyo yigeze amfasha kuko ne n'amazu baduhaye inzu zo kubamo akajya zifata akazigurisha ariko ibyo byose akaba afite abantu b'abayobozi babimufashamo kugira ngo abashe kugenda bigeraho bitewe n'impamvu zabo bwite ko njye barambwiraga bati wowe rero ntabwo tukwemera nk'umuntu wacitse ku icumu uzagende ujye gushaka kwasi ndabyibuka aho ndagira ngo tuhagere rwose kuko wari uvuze uti ndakuza kubaha ubuhamya bw'ubuzima bwanjye ndagira ngo dusubire inyuma gatoya noneho utangire utubwira watubwiye ko jenoside yakorewe abatutsi yabaye mu mwaka wa kane w'amashuri abanza byaje kugenda gute se aho jenoside irangiriye waje gushobora kurangiza amashuri uriga se byaje kugenda gute duheraho ngo dutekerereza uzamuke noneho uze kugera wenda ku bibazo byawe nyuma ntabwo nigeze mbasha gusubira mu ishuri ngo nige kubera yuko abantu bari bafite muri jenoside babashije kumfata barampungana turagenda tugerana muri Congo tugaruka muri 1995 tugarutse mu Rwanda dusanga hari famiye yo kwa mama ntibabyara be bari barasigaye baraje urumva twari tukiri abana baratugabagabana baratujyana badushyira mu mashuri icyo gihe subira mu mwaka wa gatatu primeri hari aho bita Kimihurura kuri IFAC kuri Don Bosco ndiga nanone ngeze mu mwaka wa kane ba bene wacu ba mama baranyirukana nyuma yo kunyirukana rero nabayeho ubuzima bugoye ubwo sinigeze mbasha no kongera gusubira mu ishuri ubwo bakwirukanye bavuga ko utari uwabo muri makeya bakwirukanye bo bahereye kuki bo ni bya bintu by'imiryango nyine no kuba ngira ngo umuntu agufite hari yumva wenda utari mu nshingano ze baragiye bahaha ibyo kurya bisanzwe mu rugo bahahamwe amagi bayazanye mbona abandi bana bari bahari bari gufata amagi bo bari bakuru kuri njye bakagenda bagashyira mu bishyimbo bagateka bakarya nanjye mfata amagi nagenda ashyiramo nta kindi nta n'irindi kosa nakoze nta n'ikindi twapfuye bahita baraza barankubita baranyirukana mpava gutyo ubwo sinzi wenda nimba ari uko ntari nyakwiriye nimba mbega ntabwo kugeza ubu urumva hashize imyaka myinshi ubwo njya menya ngo ikibazo cyari iki ubwo se warahavuye ujya hehe nabanje kujya gucumbika iwabo w'akana twiganaga kare inshuti yanjye aha kare gatuye ahantu ku Kimicanga ku icyo gihe twari dutuye Kimihurura barangije haravuga ngo ndi kubasebya ntabwo najya kuba muri abo bakene byaba ari ukubakoza isoni baraza bankurayo banjyana ku wundi muntu ngo muri famiye nanone yo kwa mama Kimisagara ndagenda njya kubayo aho rero mpageze natangiye kubaho nk'umukozi wo mu rugo
ntangira kumenya inkono kumenya gukora imirimo yo mu rugo nyine ari inshingano zanjye b'ubuzima bwanjye donc no kuvuga ko ubwo wagiye aho noneho ibyo gusubira ku ishuri ibyo kwiga birangira aho ngaho utangira imirimo yo mu rugo muri makenga byarangiriye aho ngaho birangirira aho ibyo kwiga birahagaze nababwira ngo njyane mu ishuri bakambwira ngo hanguje mukuru ngo dukuze ngo dore batangiye no kumera amabere ngo kandi nta muntu ufite amabere wiga nabayeho nyine ubwo buzima busa nk'aho bubabaje cyane nyuma naho nza kuhava noneho njya kubana na masenge wa mama wanjye icyo gihe yari atuye ahantu unyuze mu bice byo hasi mu nzovu ahantu bita ku mayaga ndagenda njya kubayo naho mageze nasanze afite abakozi babiri umwe ahita aramwirukana urumva yari abonye undi mukozi wa kabiri nawe nari nzi ko azashyira mu ishuri kuko we yari n'umwarimu kazi yari umuntu wigisha nuko twibanira gutyo ibyo kwiga ni nta gahunda ihari icyo ukora warambwira ati nzagushakira uko wiga imashini ubu urakuze nta nubwo wajya kwiga ngo ubifate byaje kurangira nawe iby'imashini no kwiga bisa nk'aho birangiriye aho nyine nyuma rero wa mutante wanjye uvukana na mama directe yaje kugaruka nawe yabaga ahantu muri famiye agaruka atwite afite inda nkuru ariko itagaragara araza arayihisha bukeye arabyara nyuma yo kubyara rero wa mushangazi yahise atwirukana ubwo donko uwo nyoko wanyu nyine umuvandimwe wa mama wawe nawe yaje kuba kwa nyirasenge nawe ya nyirasenge nawe yaje kuhaba nawe atwite yego nuko ubwo yari amaze kubyara baratwirukana bamaze kutwirukana noneho tujya gutangira ubuzima bwacu butarimo undi muntu uwo ari we wese butarimo n'umuntu mukuru wundi we yari amaze gukuraho amaze kubyara rero yigira ukuntu aragenda amera nk'umusazi yigira kwinywera inzoga njugunyira umwana ntangira kurwana n'inshingano zo kurera uwo mwana ariko nageragezaga nkabwira abayobozi ikibazo mfite bakambwira wowe uri umwana ntabwo uzi icyo ugenewe burya umuntu iyo ari mukuru niwe umenya icyiza ukwiriye abana b'ubu ntimukananira abayobozi ntibanyumva ukabona ntibashaka kunyumva nigeze no kujya gusaba aho niho nagira ngo ngere wenda nari nabanje kugira ngo reka ubanze nyine tutekerereze ubuzima bwawe ariko duhere nk'aho ngaho none se ubwo ko wavuze nyine ko umucikacumu nyine ko acika icumu yakorewe abatutsi kandi ko nzi ko hari ibigo byinshi cyane bifasha nyine abacika icumu ya jenoside yakorewe abatutsi ngo ntacyo bakumariye bya farije ibyo bya ibigo bitandukanye rwose biriho byinshi cyane bigamije gufasha nyine abacika icumu ya jenoside abatutsi ntabwo se wigeze ubyiyambaza ngo ubaneho narabiyambaje cyane narabiyambaje nkora n'ingando z'abanyeshuri nshaka n'ishuri ndaribona maze kuribona ndagenda nkora n'ingando nyine byasabaga ko mujya kuzikora aho mwavukiye aho mwarokokeye maze kuzikora njya kwaka icyangombwa umugore bita Mukankwira Patricia rero niwe wari ubikuriye mu karere icyo gihe byari bikiri komine aranyicaza arambwira ati wowe rero uretse n'icyangombwa naho uzasanga barimo kunywa amazi y'abacitse ku icumu uretse no kuyasomaho nunayareba uzapfa uzagenda ujya reka twumvikane neza cyane uwo nguwo wari ubishinzwe muri komine yanyu komine yihe wari umubwiye mukanya ko byari bicitse mukanya yari komine Shyorongi icyo gihe byari muri komine Shyorongi ngo kubwira wiki arambwira ngo niyo nasanga ari amazi y'umugezi yo kunywa ariko yitwa y'abacitse ku icumu uretse no kuyanywaho nina nayareba uretse ntanayanyoye nzapfa ngo kubera iki nyine yari arimo asobanura arambwira ati wowe ntabwo wacitse ku icumu hariya ni iwabo wa nyoko si iwanyu
ntabwo twebwe hano tugomba kukubara nk'umucikacumu uzahagura kugenda ujya gushakisha kwa so nuhabona azaba ari bubwira abagwi icyangombwa cyo gucika ku icumu ehe ubwo ngubwo ibyo kwiga byo nahise mbyibagirwa n'ubundi buzima bwose bwabaye nk'ubuhagarara umugore arabihamya ariko akabifashwamo na tante wanjye ko tante wanjye icyo gihe yashakaga kugurisha inzu bari baraduhaye avuga ati nta iyo nzu bari bahaye mu muryango w'uhe wo kwa mama cyangwa n'inzu yari n'inzu bari warabahaye avuga ngo hari inzu zatanzwe ikanyinya zihabwa abantu bacitse ku icumu muri uwo murenge yego noneho baduha n'indi Kimironko mu mudugudu bazega ubwo icyo gihe rero twashwanaga ashaka kugurisha iya Kimironko kandi ashaka kuyigurisha niyo y'ikanyinya yarayigurishije ubwo ni ukuvuga ko we bari baramaze kumwemerera ko we yacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse muha nyine ibyo byangombwa nyine bibagenewe we nta kibazo yari afite n'ibyangombwa barabimuhaga nta kibazo we barabimuhaga ariko we nta kuvuganire kandi uva ko nyine ari nyoko wanyu nta kuvuganire rwose kugira ngo nawe wabone ibyangombwa kandi yari azi neza uburyo wavutsemo n'iki oya ahubwo niwe wabishyiragamo agatege akabijyana akabizenguruka nabi mbega akabizamura cyane noneho nabo bandi bagenda kubivuga bakabwira se gihamya n'iki bati gihamya dufite biravugwa na nyina wabo ntabwo ari rubanda ubwo mugore rero bitamukankwira Patrice icyo yakoze yarambwiye ati ugenda ubyibagirwe ibintu by'abacitse ku icumu sinzongere no kukubona wahuruye ngo aje ngo amanama yabaye ati sinzongere kukubona ati nta mfashanyo zaba n'impyisi dufite kubwira gutyo ko nta mfashanyo z'abana b'impyisi bafite maze rero kuvuga ko nta mfashanyo z'abana b'impyisi nyuma bahise banambuza no gukandagira no ku rwibutso ubu iyi myaka yose ishize mperuka ku rwibutso dushyingura yo mama kandi nabwo nari meze nk'umujura rumva ukuvuga ngo uko abandi bajya no kwibuka byibura byo nta n'imfashanyo yindi irimo sishobora njye no kuba nakandagira ku rwibutso mu byibura ngende mpagere nk'uko wenda n'abandi baba bahageze ni ukuvuga ngo yarambwiye ibibazo byinshi cyane bitandukanye ni ukuvuga ngo n'ahantu mama ashyinguye ntabwo ufite ko kanagiza ikirenge ku mugaragaro nawe ugiye kwibuka mama wawe sishobora rumva iyi myaka yose ishize sinshobora kuhakandagira yewe na nigeze no gukorangira amafaranga nkavuga wenda nakaguze n'ururabyo nkagenda nkajyayo basi nkamubwira naga inda kanjye mfite nkanasuhuza bene mama ariko byose ntibishoboka urumva kandi uwo mugore n'uyu munsi wa none aracyari umuyobozi uyu munsi niwe sosiyare ushinzwe kumva ibibazo by'abaturage mu murenge wacu ubu tuvuga ubu ni umuntu ukomeye mu murenge n'ubundi ni ukuvuga ngo n'ubundi usubirayo bakambwira ati jyayo najya akambwira ati ariko nakubwiye ngo iki urumva noneho ejo bundi ubwo baranjijishije gitifu akajya ntumaho ngo ninze ngo banyishyurire inzu ngiye yarambwira ati wowe aho gusinyira amafaranga yo kukwishyurira inzu yo kubamo nasinyira yo kuguha urumva uwo mudamu ariko akubwira yego ariko ibyo bintu uko kuvuga ibyo bintu uvuga madamu Letitia cyangwa se mademoiselle Simbizi baza kutubwira urumva ari ibintu bikomeye cyane ni amagambo akomeye cyane arimo kuvuga twizeye neza rwose wizeye neza ko ari ukuri cyangwa ko ngira ngo biteye ubwoba ntabwo ari ibintu by'ibanga ni ibintu byakwiriye biramenyekana umujyi wose biragenda bigera na Kimironko Kimironko icyo gihe hari umugore bita Uwimana Daria ni umugore uvuka icyangugu uwo mugore nawe niwe uri mu bantu basansibirije ko ndi umwana w'interahamwe urumva
barangije naho bambuza kujya mu nzibutso zaho kuko najyaga nkunda kujya ikibagabaga cyangwa nkajya ku gisozi naho barambuza byose ari uwo mugore bituwe Imana Daria ni ukuvuga ngo we anavuka icyangwa ubwo nta navuka ikigari si n'umuntu wenda navuga ngo twaraturanye wenda hari naho nzi ni ibintu yagiyemo gutyo gusa kubera n'umutwe we n'iki no kuba yarakomeye icyo gihe ibintu birebire yanagera n'ahantu bagiye kumfasha agasara akavuga ati “Jyewe ubwo niba mugiye gufasha Letitia mukaba mugiye gufasha umwana w'interahamwe njyewe n'akazi kanyu ndakareka ubwo muramuvuze ko njyewe na mama na bene mama turi interahamwe uwo mugore agasara urumva ni ibintu byakwiriye ndagenda mu musita ariko ndi umwana w'interahamwe ntawumuzi neza wenda ngo abe yakubwira ati bimeze gutyo urumva tante we yabikoze kubera ikibazo cy'indani ni yari yashakaga kwigurishiriza inzu noneho urumva we yagombaga gushaka ikintu kiri bunkureho uburenganzira kuri iyo nzu kandi urumva ntacyo yari bubone inzu barayiduhanye twese turi imfubyi twese turi abana nta kindi kintu yari bubasha kubona cyumvikana cyari gutuma abasha kuba atakurikiranwa n'amategeko kuko ibindi byose byaramugongaga asanga rero icyo kintu nicyo cyonyine cyumvikana kandi kidafite n'itegeko rishobora kukimuhanira kubera ko ntabwo byahise bigaragara ko bwaba ari njyewe ahubwo njyewe ndi umuntu umuhohotera umubuza umutekano kuko njyewe yajyaga ngendana abantu naza akabuza indura agakoma indura akarira agasakuza ari mu umwana w'interahamwe aramwisha urumva ubwo rero se nyine nyoko wanyu akurutaho imyaka nk'ingahe niba mbyumva neza kuko nuba mwenda kuba mu rungano niba ntibeshya cyangwa akurutaho imyaka mikeya ni mike ko ndumva bari nko mu myaka 44 nuko rero komeza utubwire rero ubwo ni ukuvuga ku ruhande rumwe ubuze ibigenewe imfashanyo zigenerwa abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi none suko byaje kugenda gute atubwiye waje kwirwanaho ute mu buzima wazamutse ute waramuze kugeza gusa no kumaze uvuga uti nigeze no kugira no kugira udufaranga ese byaje kugenda gute wazamutse ute aho nyine none suko byarangiye izo nzu bazigurishije warimo uvuga mu kanya inzu zo baraziriye zose zaragiye none waje kuba ute rero ubu ukomeza udutekereze byaje kugenda gute komeza ubuzima bwawe utubwiye ko bimeze nyuma nyine tante yaje kunyirukana maze kunyirukana ndagenda ndacumbika ndangije njya hari umushinga wo muri AER kwa Rutayisire Antoine ndagenda mbatekerereza ikibazo mfite Rutayisire Antoine ubwe niwe wiyemeje kunyishyurira Minervale yo kwiga hoteleri niga umwaka umwe ku mushumba mwiza ngira n'Imana ndangije kwiga mpita mbona akazi wenda n'ubwo katahembaga amafaranga menshi ariko mbasha kubona uko mbaho ubwo urumva naranakodeshaga kuko ndibuka ko kwa Rutayisire bankoreye icyo gihe ibintu byose nk'umuntu udafite n'umwe n'iniforume n'ikaramu n'amakaye nibo babempaga ukuvuga ngo bamfashije nk'umuntu nyine ngira ngo batoraguye gutyo udafite n'ikintu na kimwe cyangwa n'umuntu n'umwe kandi yitwa ngo arahari ari tante wanjye naramfasha ndiga umwaka urarangira
no kumfasha kujya gukora stage arabyanga ibintu byose mbega ikintu gituma nagira ikintu cyose ngeraho ntabwo ubundi yakifuzaga ku bw'amahirwe narize ndabirangiza basha kubaho ntangira ubuzima bwanjye nyine ubuzima burakomeza basha nyine kugira gucuma iminsi basha gucuma iminsi Nyuma byaje kugira gute rero ko kazi kaje guhagarara byaje kugenda gute? Akazi kaje guhagarara mbona kandi nyuma haza umuzungu w'umunyakanada bitaga Mama Nicole. Aravuga ati abantu bivuye mukeneye kwiga ibintu by'imyuga muze mwige ndagenda mpitamo ubudozi. Ndagenda njya muri atelier niga kudoda. Ariko ni ukuvuga ngo yafasha kumva yafashaga abacitse ku icumi yafashaga abantu bo muri Avega ikintu nibuka n'ubu njya ntekereza nkumva ntagikurura nuko namaze amezi agera muri atandatu bankuburisha ateriye gusa ntarakora ku mashini ntazi gushyira n'urudodo mu rushinge njyewe ikintu bankoreshaga bantereshaga ipasi gusa ubundi nkanakubura atoriye atoriye rero nayikubuye amezi atandatu ntera ipasi ari ibyo nkora kandi ubwo ngo nagiye kwiga kudoda ariko narinze mvamo no kunyonga imashini ntarabimenya kandi nkurikije ubushake numvaga mfite n'imbaraga numvaga nshaka kubishyiramo njye nibwiraga ko ahubwo mu mezi atandatu nzaba ntangiye gushakisha uburyo navuga ngo mbone imashini yanjye wenda nintaha mvuye kubyiga njye niterera ibiraka mbashe kubona amafaranga byaje kunanira birananira biranga ba bantu nyine bakajya bagenda bakavuga ariko uyu muntu umwe tuzanyemo n'intera hamwe uyu muntu ntabwo dufite umutekano ndagenda njya muri apartment yindi yakoraga ibintu bijyanye n'amasaro noneho byo byari birimo n'amafaranga tukabikora tugakora inigi tugakora imitako turi atuntu bataka mu masaro mu nzu n'iki uwo muzungu arabijyanaga akabigurisha akaduha amafaranga yari yaratuboneye isoko njyewe umudamu wabidukoreshaga bitaga Mama Nunu ibyanjye byose narabikoraga akabikatagura abantu bakumirwa umudamu aragenda aranyanga anyanga ntacyo dupfa anyanga ntangana nawe ngana n'abana be abantu birabashobera naba nakoze ikintu nagihaga abandi bakajya kugikosoza bagikosoza bakagishima bakigarura njye nahita ngisubiza yako kanya agahita afata umukasi byose akabikatagura akabikatagura arangira akajya anyurira ngo n'ubundi erega ngo abana b'intera hamwe ngo muba mwageze ngo mwaje gusagarira abandi bantu doko akajya ahora anyurira akajya ahora agira ibyo mu masaro mbona birananiye mbona stress yaho sinshoboye kuyimaneginga urumva byananteraga agahinda hakaba harimo n'abandi bantu bamwe ubona babishyigikiye cyane uko ukuntu birimo kugenda byari bimeze nka filme hakaba nyinemo n'abandi ubona bababaye ariko ntacyo bari bubikoreho nta n'icyo babivugaho abo ni nabo bamfashaga nkababwira nti wenda mubinjyanire aberekaho amakosa ari mwebwe muze muhanyereke mpakosore babijyana bo agahita abishima umva akabishima akabera akavuga mwabikoze neza izi nigi zirafinyoye ibintu birasa neza yewe nabijyana bagahita babikatira ku gasahane bareba abantu batukumirwa tuyoberwa aho ikibazo kiri urumva ari n'umuntu mukuru ntari bubaze ngo se wenda nagukoreye iki cyane ko ntabwo nari muzi cyane se umuntu twaturanye uwe yari atuye aho bita ngo ni mu basheshe akangushye ubwo urumva mbonye bimaze kunshanga bimaze kunyobera rero byose ubwo ndabireka njya gukora akazi ko mu rugo ndagenda mbona umuntu ukeneye umukozi w'ibihumbi 20 by'amanyarwanda i Nairobi ndavuga ni reka ngende
nubundi naha nta buzima mpafite ndabona nta mibereho nubundi sindi bareka ngende wenda se nunaruhuka mu mutwe ngende ntangira ubuzima gusa nkaho budafite ikintu icyo ari cyo cyose bizagera aho bize mvuye mu Rwanda gutyo ba mu Rwanda ndagenda cyukora nabaye nkuruhukamo stress zose nkizigiye hasi urumva niba naragendaga nagera muri groupe y'abana bari kuganira bagahita baceceka bakarebana byari byashize aho narindi narisangaga mbanza kugorwa n'ururimi ariko mu gihe gitoya rwari rwamaze kuza ntacyari kigoye urumvana n'abaga nanabishyizemo ingufu ko nye nyuma y'amezi atandatu ururimi rwahariya nayo namaze kurumenya namaze kurumetriza nka nyirarwo ubwo rwari igiswahili ubwo arimo igiswahili yego yego navuga igiswahili nicyo nabashije kwiga byihuse nyuma ntangira kugerageza kugenda rero mvuga n'icyongereza bigeraho biraza abantu rero twamaranye igihe gitoya ibyo bakoraga birarangira baragaruka ubwo ngubwo ndagenda shaka kandi kazi maze kugashaka n'ubundi Nairobi n'ubundi yego ndakabona nako ngakora igihe gitoya mpita mbona noneho akazi mu babikira n'abapadiri ndagenda noneho aho niho nsa nkaho wenda nashyira ubwenge ku gihe neza ko ngira ngo wenda niba abantu ba mbere nabonye bamfashe nk'umuntu kuva nabaho ntangira kubona ndi umuntu noneho ni nkaho ari njye wari umuntu mutoya mu myaka warukoragamo nyine ukabona bamfata nk'umwana ukabona ndi umuntu icyo gihe ngira n'ibibazo byo kubyibuha ndabyibuha cyane ndenza urugero abantu babyibuheramo ntangira no kurwara umugongo n'amaguru icyo gihe nemera nabi ariko nta kibazo ko nari mfite asiranse yo kwivuza akazi karambuzaga nta faranga nabaga ndi butange arenzeho akazi kakayatanga mbasha gukomeza ubuzima nyuma yaho rero naje kugaruka mu Rwanda hari umukobwa twari inshuti ariko yari yarashatse muri Oman ashaka umwarabu yarabyaye kabiri nyuma aza kugaruka mu Rwanda ngo yari yarahukanye turavugana ubwo twavuganaga ndi muri Kenya nkeza ndamubwira uzansure arambwira ajya amafaranga narayamaze n'iki ndamubwira nta kibazo genza kugurira tike mugurira tike maze kumugurira tike nyuma arambwira ati ntabwo nkije ambwiye ko atakije nsaba uruhushya nza kumureba urumva numvaga ko dukundana cyane nta kibazo mfite mu kuza kumureba rero naraje nzi iwabo baranyakira neza bampa karibu ndangije mvayo ngiye kujya ahandi hantu muri famiye nagombaga kurara ava yamperekeje aragenda amaze kugenda iryo joro ntiyatashye iwabo ntiyagarutse ubwo njye twatandukaniye kuri gereza Kimironko mu cyapa njye nuriye kwa steri we yurira moto aragenda ntiyagaruka amaze kutagaruka rero baramushaka baramubura amatelefone yose yayakuyeho biba ngombwa ko ari njye ujya gushakishwa nk'umuntu wamutwaye noneho urumva mfite ikibazo cy'ubuterahamwe noneho mfite ubuterahamwe bwo kuba mvuye na Nairobi nukuba ngo byari ibyaha bibiri arashakisha nyine polisi yangezeho ngira ngo byari nka saa tatu za mu gitondo saa mbiri icyo gihe ndabyibuka byari nko mu kwezi kwa karindwi kugitangira hari mu muhe mwaka I think ko ari nka 2010 cyangwa 2009 nuko ndabyibuka wari umunsi wo kujya kwibuka ku gisozi bagombaga kujya ku rwibutso ku gisozi
icyo gihe amabisi arimo kugenda gufata abantu bo mu mudugudu muri Avega kubatwara ku Gisozi njyewe aho kugira ngo bafate bisi bajye ku Gisozi bafashe bisi bafata na panda gari baza kunshakisha baraza rero bageraho narindi banyuriza imodoka bati turakubaza intumbi ya madudu aho wayishyize ko turabizi abana b'intera hamwe kwica ni ibintu byanyu kandi buriya nta n'ikindi cyakuvanye Nairobi kitari ukuza kumwica kuko kuba haramuguriye itike ni ikigaragaza yuko ahubwo we yamenye ubwenge ntaze wari ugiye kumwica ni ukuvuga ngo kwa Asterios yari yuzuye abapfakazi bo muri Avega bari bagiye ku Gisozi yose yaranshoreye turagenda tujya kuri brigade ya Remera byari ibintu ntashobora kubona uko nsobanura muri aka kanya bigoye no kwakira bitesheje umutwe ukuntu birimo amagambo mabi y'indengakamere umuntu yakwita ngo ni yayandi adasanzwe nuko brigade rero ndagenda njyayo barambaza se tubwize ukuri wamwishe wamwiciye iki ese hari ikindi mwapfaga nuko kw'ibimenyetso byose barabiteranyaga bikampama bagateranya akavuga ati umuntu ni umuhutu ni interahamwe noneho uwo mudamu yaravugaga ati ati nta nubwo ari ibyo gusa atahubwo umwana wanjye anamurusha ubwiza cyane ati nta naho bahuriye ati nibyo byonyine ubwabyo byamutera ishyari akaba yanyicura umwana ati nibyo bindi byose tubyirengagije nuko rewe mwari mwabonanye bwa nyuma muri make nta wundi muntu mwabonanye wabonanye nawe cyangwa se bigaragara ko wabonanye nawe nyuma yuko wowe mutandukana reka reka no kuvuga ngo wowe yahise yurira moto ngenurira bisi amwira ko hari ahantu agiye urumva numvaga ko ari umuntu uri butahe ahubwo wendeje akazaza kundeba tugatembera tukaganira ntabwo numvaga ko ari ibintu bikomeye kuri urwo rwego nuko ubwo nyero ndabwira rero mu by'ukuri amakuru mfite nuko twarazamukanye nibyo nkuko babibabwira tugarukira kuri gereza tugeze kuri gereza njyewe nuriye bisi we yurira moto ndavuga ntako ibyo byose abaye yagize ikibazo ntabwo yagira ikibazo ku buryo umuntu yabura na telefone zose zibe zitari byanga bikunda ashobora kuba yazikuyeho ku bushake cyangwa ari n'umuriro wamushiriyeho ariko urebye ntacyo gusobanura nari ifite byari nko gupfa kuvuga gusa kwa kundi umuntu aba ati bitabapfu cyane ko nta n'uwo kunyumva wari uhari urumva kwa Steri yari inshoreye iri kuvuza induru abagore bagera muri 40 barimo bararira aho ngaho urumva nkasanga umupolisi w'umudamu muto muto rwose itwa Magnifique arajyana nyine bajya kunkorera ibyo bita ngo ni ugukaranga arababwira ati njyewe nta kibazo mu mwihorere nimba hari ikibazo njyewe ndamukuramo amakuru nyine barayaranjyana arankaranga gukaranga ni uguki gukaranga ubwo wenda niba ari nka torutire kugira ngo wenda wemere icyaha niyo waba utagikoze batanganye nyine gukora ibikorwa byica urubuzo bikomeye kugira ngo wemere icyo cyaha niyo waba utagikoze ariko ukeye cyane urumva no kuba hari abantu noneho bariraga bakavuza induru bakavuga ati abantu baratumaze none naho turakubakeye bagumye kudukuramo umwe umwe bakarira bakarira bakavuza induru ubwo byarangiye rero polisi hajemo abandi bapolisi byarangiye gukaranze utumwe turagwa duseka ariko ni bikomeye cyane byarangiye bigute baguhaye nyine nagiye banyinjiza ahantu bankuramo inkweto ninjiramo ndabyibuka umupolisi ngira ngo ubahagaze yapimaga wenda nk'ibiro hari nka 35 cyangwa 40 n'abaye ari byinshi
ariko hari ukuba umuntu ubona nta nibira afite akagukora nk'iki ugahita utumutwe gusa amahirwe anyuma naramubwiye nti rero nta mahirwe yandigiye mfite yo kuba nagira ikintu kindi nsobanura nyine nagiye barankubita bagukubita bankubise bampambiriye baravuga ati nibyo koko uri n'intera hamwe dore nta nubwo amafaranga ufite ari n'amanyarwanda ati ntabwo aba bantu bose bakubeshyera kuri intera hamwe ubutera hamwe bwawe batabuzi ewa n'ubundi nawe anyikuriramo utubaraga twe twose twose yari afite yifashishije itegeko ndagira ngo aho hantu banze udusobanurire neza igihecuruzo bagikoze bate ni ugukubita dusobanure neza rwose ko twumvise mu minsi yashize hari umudamu asobanura uburyo bamukoreye ibintu biteye ubwoba aho bageza no afite amashanyarazi kuhashyira ahantu nashaka kuvuga muri kano kanyaarakubise njyewe narakubiswe cyokora hari ikindi kintu banjombye mwita ko kimeze hari ikintu njya mbona abantu bashyira amarido mu mazu bapfoza inzu kugira ngo bashyiremo biriya byuma nimba ari tronovisi bashyizeho bayinjombye kwita ku icyo gihe mfite n'inkovu yayo nyine kiraza gihinda kivuga ugahita uvuga ibintu byose n'ibyo utateganyije kugira ngo gucukure mwita ko bakoresheje iyo foreze ego ako kantu rero niko bagize nuko babona nyine n'ubundi ndacyavuga bya bindi amaraso arimwe arava nuko birarangira ubwo rero ku bw'amahirwe ubwo urumva aho narahiriwe ndanaharara nk'ejo nko mu masaha 9:00 nibwo bahamagaye wa mukobwa bakoresheje telefone yanjye ku bw'amahirwe aritaba yitabye wa wundi bari bagukorera icyarubozo bavuga ko wishe ko murambo we wazimije nambazaga intumbi ni ukuvuga ngo nabazwaga intumbi nabazwaga aho nashyize umurambo ngo byibura bawushyingure nta nubwo nabazwaga ngo arihe nabazwaga aho umurambo uri ngo kugira ngo bawushyingure telefone ayifashe urumva nta byamwiriwe nta n'amakuru nahise mubwira nti ndi kuri burigade ya Remera mama wawe yagiye kumfungisha mbabariruze kuri hano kuri polisi ambere umwana mwiza cyokora yafashe moto iramuzana araza bamujyana mu cyumba bamubaza uko urumva ntago nge nagombaga kuba mpari cyokora bamujyanye ari kumwe na nyina baramubaza icyo nabashije kumva wabashije kubyumva arambwiye ati bamubazaga ngo wari uri he akababwira ngo nawe ntabwo abizi ati bamubaza ngo ese ngo wari uri he ati narinda ahantu mbese nta kintu kizima yigeze abasubiza gifatika cyokora gusa kubera ko yari abonetse kandi urumva umuntu wabazwaga intumbi bakaba babonye umuntu muzima barandekuye ndataha ndagenda ubwo rero urumva ko dosiye y'ubutera hamwe n'ubuhutu kuri njye ni ikintu nakwita ko cyambereye nk'icyaha kigakomeye ko njye nta n'ubwo ubuhutu mufata nk'ubwoko ahubwo nkeka ko kuba umuhutu mu Rwanda wenda bishobora kuba hari ukuntu ari icyaha ahubwo bikaba ari n'icyaha cya kindi bajya bavuga gihanirwa n'amategeko basi ndataha nyine ndagenda icyo gisebe cyo ndakihuza maze kukihuza ndatega nsubira Nairobi nyine nsubira Nairobi narabaye nabi si ukuntu arakushutse nyine urumva nuko ariko icyo kintu kiragenda kirampama kiba interinasiyonari kiragenda mbega abantu bose n'uwo muhuye nuko n'uyu munsi uwo mudamu muhuye ukamubaza yakubwira ati wahora n'iki ko Letitia yaranyiciye umwana yo kukaburimo uyu munsi muri iyi myaka
nyuma rero wa mwana ntitwongeye kuvugana nayo bewe nimba ari soni nayo bewaho ikibazo kiri yaragiye nyine mbonagiye kuri side ya nyina mbona abifasha ukuntu nitwa urumva nta nicyo twabiganiyeho nyuma kurumva njye nta nicyo nari mfite cyo kuvuga nibyo birangira gutyo nubu nyina aracyabiririmba nubu muhu yarakubwira ati baba wahora niki urumva muri iyi myaka wibaza imyaka ishize kuko ahantu ndagira ngo tugenda tugumenda wenda gatari ko twabaye dusubiye inyuma gato turebe nk'ubwo buzima bwawe tubwiye kuva ukiri umwana icyo kintu cyagiye kigutera usa nkaho ubura ibintu wowe wumva warufite uburenganzira ukabibura gusa kubera ko babona kutava mu bwoko bo bagomba kugenera imfashanyo kanazamuka n'umuzabwa bwa buri munsi kagukurikirana ikintu kimeze nk'aho ari kashe ikuriho kandi muri byukuri nge ntekereza ko ntacyo wasabye ntabwo usaba kuvuka uvuka uruwuriwe ntabwo usaba ko uvuka uru nyine uvukira byabwa n'uwo mugabo n'ubwo utanazi nawe ubwawe ndagira ngo rero ututekerereze byaje kugenda gute inayero baho ngaho baje kuba yute ko ndabona deja amaze kumara deja inota 50 tuganira kandi umva ushobora kuyifite ubwinshi byo kutubwira niba ngombwa n'iki rwose n'ikindi cya kabiri cy'iki kiganiro kugira ngo ukomeze utubwire ubuzima bwawe ku byakugendekeye nicyo kintu wumva wowe ufata nk'akarengane kandi ko kubyumvikana kuko niba ibyo uvuga ari byo kaba ari akarengane gakomeye cyane rwose kugira ngo umuntu ugaragaza ko ari imfubyi ko mama we yapfuye adafite se yimwe ibyo abandi bose afite uburenganzira ndetse kandi bigaragare ko abana banakugenzeho bagenda bakuza epfo na ruguna n'ubu sinzira ubwo bigeze ubu noneho ubwo wasuye inayiro bibigenda gute tubwire amagambo avunaguye twihute none niba ngombwa uzagaruke tugatwaho ikiganiro cya kabiri utubwire uducumbukure aho hari uwo uhagarikiye warajya ngo dukore umunsi tw'ikiganiro kitarenga isaha noneho niturangiza wenda ko uducumbukure atubwire tugaruke ugeze n'umunsi wawe bw'uyu munsi uko ubayeho utubwire rwose noneho usuye inayiro byagenze gute rero dukomeze dutekerereze nasubiye Nairobi ndagiye nasubira mu kazi ndakora icyo gihe nari supervisor yego ngiye kwaza rwose ndumva wakoraga mu hantu baba bihaye imana nongeye gukorera wakoraga yego nakoreraga abantu abo bapadiri n'abikira naratekaga kugira ngo nari nshinzwe ibirebana n'igikoni bari bafite n'amashuri bakagira batekera abanyeshuri abatekera abapadiri abatekera abayobozi njye natekeraga rero abayobozi babo ndagenda ndakora nari supervisor ni ukuvuga ngo nakoraga iby'igikoni ariko nkanamenya n'imikorere y'abakozi nkanamenya n'abakozi bakenewe n'abadahari nyuma yaho naje kwinjizamo abanyarwanda abanyarwanda mbasabira akazi abo banyarwanda nyuma rero nibo baje bo baranyirukanisha mva muri icyo kigo gutyo nirukanishijwe n'abantu najyanye iyo mbahaye akazi ariko mpita ngenda ko narakoze saving agenda nkora resitora yanjye ndayikora iranakundira nagenda ubwo rero kuzavayo nyuma navuyeyo bampamagaye i Kigali aribo bampamagaye umuntu arambwira ati ya nzu batangaje yuko wapfuye none bayigurishije inzu yihe iya Kimironko ya kabiri ni ukuvuga ngo bayishakiye ibyangombwa mu kugira ngo rero abibone bimubaruyeho 100% avuga yuko njyewe napfuye ntakiriho maze kuvuga yuko napfuye nitabye Imana icyangombwa cyaje kimubaruyeho 100% nk'umutungo we bwite uravuga nyine wa mama wanyu nyine wanjye kwanyuma nyine mwana nyine mwana mfite gurumba nari narayimutayemo ayibamo ariko nyine baraduhuje bavuga ko tuyifite uburenganzira bungana ariko urumva babikora mu buryo bwo kunyikiza urumva baduciraga imanza bo bari bari kuri kote yo kumva ko ndi umwana w'interahamwe badukoresha n'amasezerano ngo y'ubufatanye yuko tuyifatanyije
ifiteho uburenganzira bungana ariko barangije bashyiramo ijambo ngo Mukandora Tanazia ni ugomba kwandikwa ku byangombwa by'iyo nzu by'uwo mutungo kubera ko ariwe mukuru w'umuryango no kuvuga ngo ni bwa buryarya bw'abanyarwanda bw'umuntu gushaka kukwereka ko reka tujye gato none ya yindi yindi se kumwe yavuze ko zarebyiri ya yindi yindi byo byarimize gute byayo byo iyo yari yarayiriye nkiri umwana noneho tukiyivamo muri za 99 gutyo we yahise ayigurisha tugenda mbwiye ko abantu ayisizemo ari abazajya bayiturebera bakaturebera n'amasambu kumbi we yayigurishije ariko ubwo nge naje nzi ko yigihari ntazi ko yayiriye ibyo kuba yarayigurishije rero byo nabimenye muri 2017 nubwo nabashije kubimenya ubwo ruragarutse rero bakubwiye bati yavuze ko wapfuye kugira ngo ayigurishe bigenza bite rero naraje nyine negera abayobozi barambwira ati nibyo nyine inzu yagurishijwe cyokora ikintu abayobozi b'ibanze bamwe bankoreye cy'ubunyangamugayo banze kumusinyira barambwira ati ibyo ari byo byose iyi nzu uyifatanyije na n'undi muntu ntabwo twagusinyira ariko kubera ko n'umuntu wari ugiye kwigura nawe yari umuntu utari ka gafu k'ivugwa rimwe ufite za famiye zikomeye muri iki gihugu baragenda sinzi uko babigize bamaze kubigobyora baragenda ngo bandikire umuvunyi umuvunyi ubwo ni ukuvuga ngo yari na mwene wabo w'uwo muntu washakaga kwigura aramwandikira ngo namurenganura aramurenganura amaze kumurenganura aragurisha avuga ati igihe umutungo ushaka kugura nyirawo umwanditseho 100% ibindi abantu bambuza nuko biba birarangiye ubugure bwabo buremerwa ariko abayobozi b'ibanze ntago bigeze babasinyira barabyanga ubwo ngerageza kubikurikirana ngirukankamo ntangira kwirukanka ndazenguruka njya ku mirenge njya mu kagari garuka mu mudugudu garuka biragenda bigera mu karere nandikira ikigo gishinzwe ubutaka barampamagara mbwa tugomba kubanza ukagana inkiko ati kubera yuko icyangombwa nindakumirwa ntabwo twebwe tuba dufite uburenganzira bwo gutesha agaciro icyangombwa cy'umutungo bikorwa n'inkiko ati ikindi ugomba kubanza ukaburana ubwo burenganzira bwawe ukazana n'ibimenyetso bigaragaza ko ubifiteho uburenganzira ndagenda nzana ibipapuro bya vega ndagenda nzana ibya komite ya vega mu mudugudu Kimironko ibintu byose bishoboka ndabyegeranya maze kubyegeranya abonye bigeze hejuru nanone bikomeye aragenda asubira kuri ya vega ariko byo ni ibintu numvise ntago mbihagazeho ntabwo yabivuze mpari ngo bagiyeyo bajyanye n'undi muntu ngo w'umugabo ngo w'umunyururu ngo w'umujenosideri ngo ufunzwe wakatiwe burundu ngo bamujyanayo ngo arandika arasinya ngo avuga ko ari papa wanjye ngo arangije arababwira ngo ntibazongere kumwitira umwana imfubyi ngo ni kimenyimenyi ngo azaze amuhe 8 mu bana afite ibyo bintu rero avega urumva niyo yari igiye kumfasha kubikurikirana niyo yagombaga kumpa umwavoka ahubwo avega isanga nayiruhije ntagombaga kuyirushya avega bararakara ku rwego rw'umujyi ubwo yari ari kwa president wa vega ngira ngo hari muri biro icyo gihe yaranyihamagara arambaza ngo papa wawe uramuzi ndambwira ngo hoya ntabwo muzi nta kintu yigeze ansobanurira kindi nta n'ikindi yigeze ambaza yahise akupa telefone nsubiyeyo njyanye impapuro z'ubufasha n'abasabye byo kumpa umwavoka umukobwa nasanze yarabireba aravuga ngo ibi byataye agaciro nuko yambwiye ndataha nyine ndagenda ndicara urumva n'amafaranga yanjye yari amaze gushira kwirirwa nyazengurukamo nyafotozamo nuko kubaho i Kigali nyuma rero kubera gutinda kwigaragura muri ibyo byaje kurangira ari iby'i Kigali mbivuze n'ibya Nairobi urumva birapfapfana ko nta abantu nari narabisizemo nabo bari abantu basa nk'abatabisobanukiwe none harimo n'abanyakenya ibintu bimwe biragenda nuko iby'i Kigali ndabibura ibyo bya Nairobi ndabibura birangira no gusubirayo bisa n'ibincanze nguma i Kigali buryo ariko mpaguma ntafite iyo mba n'ubundi ari ugusembera
ejo nkabaha ejo nkabaha ubwo urumva noneho nyuma natangiye gahunda yo gusa nkaho nkurikirana ibyagiye ntangiye kubikurikirana ahubwo noneho habahajemo n'ikibazo cy'umutekano muke ni ukuvuga reka rwose twumvikane gatoya reka hano uyu munsi abanda rwose saa iruzuye tumaze saa yose turimo tuganira kandi ubabikiri birebire cyane nagira ngo tube ducumbikiye aha kubyerekeranye ubu nyine ugarutse i Kigali nyine iby'ina yari wabibuze restaurant nyine bimeze ko yahombye cyangwa se sinzi n'abaritwaye sinzi ko byagenze uko bigaragara ko utasubiye i Nairobi n'uya restaurant yaguyemo birarangira noneho ubugarutse i Kigali rero nanungu niho ukiri uracyari i Kigali cyane ndagira ngo propose noneho tuzasubukurira ngo ikintu cyo cya kabiri utubwire noneho kuva i Kigali nakukuvuga ngiye ngarutse i Kigali noneho ubuzima wagize cyane cyane gutangira kutubwira ko haje muri byo by'umutekano nuko byakugendekeye nyine ariko nagira ngo mbere yo hose mbanze nkubaze ikibazo tubaze nka tubiri ku byo wavuze hejuru nyine ese kuko uwo muntu wazi nyine ngo nyine ko ari papa wawe ese mwari mwabonana uramuzi hari mwigeze mugirana contact mwigeze mubonana kugomba gusobanurira ku byo ari papa oya nta n'uwo nigeze mbona nta n'uwo nzi nanabyumvanye abandi ngo babikuye mu mpapuro ari impapuro avega yahise yandika izohereza mu kagari noneho ngo sinzi uwazisomye amaze kuzisoma ahamagara umuntu w'umudamu azi ko ari inshuti yanjye aramubwira ati ubwire Letitia agende gahoro kandi agende bukeya ati hano hari urupapuro rushobora kumucisha umutwe ati ibintu mbonye aha ngaha nyine amunyuriramo amuha samari y'ibyo asomye n'uko bimeze n'uko bihagaze amubwira nyine ko ngo hari umuntu nyine waje akemeza ko agasinyira ko ari papa cyane ubwo rero ibyo bintu yaramubwiye ati umubwira ko uko ashoboye ibintu byo kwirirwa yirukanka mu buyobozi ahita azima aburi ati kuko ibi ngibi byo bishobora no kumwicisha uwo mudamu nyine aranshaka arabimbwira arambwira ati nyine nanjye barabimbwiye nkubitwa n'inkuba atari ko nuko bimeze ndambwira narabimenye uretse kwenda ntabimenye kuri urwo rwego ariko umuyobozi wa Vega Gahozo yarampamagaye abimbazaho musobanurira uko njyewe mbizi nyuma yaho ntabwo ugeze wenda ugira amahirwe yo kuba wamenya nk'abaturanyi b'iwanyu bo kwa mama niho nshaka kuvuga ngo wenda rero wavuga twe naho mama yasiye ndavuze cyangwa se agaragaza ati wumva ko kamwe mu mama yapfuye ufite imyaka icumi wenda ngo yaravuze ati wenda cyane nawe nagiye n'umugabo runaka se twahuriye aha ngaha wenda ngo wamenye nk'akanunu ko kugira ngo usumenye aho papa rwose ntawe ntawe kuko n'ubu hari umudamu ukiriho w'inshuti ye nawe ntabyo azi kandi ni inshuti yari inshuti y'icyo gihe rwose ntawe none se nko kwiga niko muri ujyanye n'aya mashuri abanza nyine cyagiye uri ugera mu wa kane mbere ya jenoside ubwo wigaga uri umwana wane navugaga ko ndi uwo nyine kwa Sebahutu ubwo urumva ni kwa sogokuru wanjye nuko we yari yarakwiyandikishijeho navuze Sebahutu oya ntabwo yanyiyandikishijeho kurumva njye nshobora kubaho ubwo naranavutse atakiriho ni ukuvuga ko mu by'ukuri ko mu byangombwa byawe wari ufite handitsemo izina rya mama gusa cyangwa bifite ubu ngubu handitsemo uri mwene ugashyira izina rya mama gusa papa ntakiriho ni ukuvuga ngo nko mu irangamuntu ho nta papa urimo wenda kereka nko kuri bya bindi byo muri karitsiye byo gusaba by'impapuro nibwo bashyiramo se Sebahutu nyine kwa kundi bavuga ngo uyu mwana ni uwo kwandi urumva nk'abantu baba banabazi bo bandikaho Sebahutu ariko nko mu irangamuntu ho harimo mama wanjye gusa papa wanjye ntawe urimo iyo umuntu yumvise ubuzima nk'ubwo ngubwo rwose umuntu yibaza abanyarwanda kandi ntegeza ko abantu bafite ikibazo cy'indangamuntu cyangwa se bita identity cyo kuba cyo kumenya abo barimo mu by'ukuri ntegeza ko atari bo wenyine ugifite ntegeze no kumva n'abandi bantu bageze rwose baba banahagurutse cyane rwose baragenda bagera no mu nteko ishinga amategeko babaza bati rwose twebwe turimo turarengana twebwe turabacika cumi ariko ntabwo dushobora
ababyeyi bacu badutoraguye hari nabandi bakomeye cyane rwose bitubaze bo bavuga badutoraguye mu mirambo turi turabana mu mirambo bo eh nta naho babarizwa nta naho babarurirwa nta n'ubufasha babonye nta n'uwo babafasha eh barahari benshi cyane benshi Kukano kanya wenda mbele kuturangiza kino nukia kitu chabizi kiganiro uumva wakifuziki wawaziki ulifuziki ikintu cy'ambere nifuza nafite kinangoye ni imibereho kuba nafite ahantu mba no kuba nafite noneho n'uwo nabibaza kuko urumva n'abayobozi bose basa nkaho wagira ngo nta gaciro baba babihaye nta n'umwanya baba babihaye niyo ugiye mu buyobozi ikintu umuntu agukorera arakubwira ati nta kibazo ejo uzagaruke ukagenda ugasanga ngo simpari nagiye mu nama ntegereza ngo ejo uzagaruke simpari nyine ukabona umuntu ashimishijwe nuko uhora wicaye kuri iyo ntebe y'urubaho ukuruza akabuno n'undi yahaca akaza akabona ko afite abantu ari gukorera ariko mu by'ukuri nta n'ikintu umuntu ari hagukorera ahubwo arimo gutesha umwanya gutesha n'igihe udafite n'imbaraga udafite room ko nk'ubu nkanjye ngendera mu mbago urumva sinkora simfite n'imbaraga zo kuvuga ngo wenda mbonye akazi nagenda nkajya no muri iyo restaurant ngateka se nanakuza n'amasahane se nayoza iminsi ibiri bugacya akaguru kananiye ntabasha kugakurura ugasanga n'ubwo ugendera mu mbago no tuzabigarutuzagira mu kiganiro cy'akazi kiganiro cyacu abo bose nagira ngo nabusabe rwose bamva radio rumuri bayikurikiye bazazi nyine bakurikira icyo cy'akazi cy'iki kiganiro kuko mu dukoze igice cy'ambere ariko tuzakomeza nyine tuganira byerekeranye n'ubuzima bwa Letitia numvise ko butoroshye rwose ko ari ubuzima buri busharira muri makeya nagira ngo tuba dutuma icyandiki kiganiro cy'ikinyamakuru cy'icyatu cyangwa ikiganiro cyacu noneho turataka umwanya dukora ikiganiro cy'icyo cy'akabiri noneho dukomeze wihangane rero imana imwe dufashe kereka kandi wagira akazi mu kumusozo ka kino gice cya mbere tugiranye gusa naguha iminota nk'iri cyangwa umuntu umugira ngo ugire ikintu nyine kaga mu kumusozo gasoza ikintu gice cya mbere cyacu twama tuganiraho ijambo rya mbere ni ukubashimira kubwo umwanya mumpaye nkashimira n'abumva radio na televiziyo urumuri ikindi kandi habaye hari uwaba yumva afite umutima wo kuwufasha afite icyo yamfasha muri we yamfasha murakoze wenda niba atari ngombwa wabavana nk'imero banyuraho kugira ngo bagufashe nimero yanjye ni 07 9 9 61 85 15 85 ku bantu ngo bari hanze ni ukongeraho akamenyetso ko guteranya 250 7 9 2 1 85 ubu iri kuri WhatsApp kuyihamagara direct byo ntabwo biri gukunda neza kubera impamvu z'umutekano nyine urakoze rero reka tube dutumba icyangaha tuzakomeza gutaha kandi ukomeze wihangane kandi Imana igume hafi urakoze rero umugoroba mwiza yego namwe umugoroba mwiza ugira amahoro